nutekereza ku kintu cy'ingenzi kirimo gutuma unyumva uraza gusanga ari amashanyarazi. Reka tuvuge ku mashanyarazi. Bisaba ingufu nke n'umwanya muto cyane gucana itara ryo mu nzu yawe. Ni ikibazo cy'amasegonda gusa. Ni ibintu byoroshye cyane ku buryo tubikora inshuro zibarirwa mu icumi buri munsi tutanabitekereje inshuro imwe. Ukanda akantu kari ku gikuta maze urumuri rugahita rusakara hose rugacagagura umwijima maze mu kanya nk'ako guhumbya ubuzima bugahita bworoha. Utwuma tubiri duto turahura kamwe kakinjira mu kandi maze umuriro w'amashanyarazi ugahita wiruka mu nsinga ku muvuduko w'ibirometero 300 ku isegonda ukajya gukora ibyo abantu bifuza koroshya. Ukaruhukira muri ampule ikozwe n'ubwoko bwa gaze tugahita twisanga mu mucyo utwinjiza mu munyenga w'iterambere rigezweho. Gusa kugira ngo umuriro w'amashanyarazi ugere iwacu mu ngo ukore ibitangaza byose tubona inshuro zibarirwa mu magana buri munsi, byasabye ko abahanga babanza kumva imiterere y'isi n'ibiyirimo, biga uburyo bwo kugenzura no gukoresha icyo bashaka cyose ingufu kamere, bahimba uburyo bwo gutwara ingufu kamere ziri muri buri kintu gifatika bakazikura ahantu hamwe bakazijyana ahandi. Ni inkuru imaze imyaka 2000 ibayeho, ariko ibitangaza tubona mu mashanyarazi byo bimaze imyaka 200 yonyine bivumbuye. Ni ibitangaza byasabye ko abahanga batekereza mu buryo bwo kuvumbura. Ibi byavuyemo kuvumbura amasoko akomeye y'amashanyarazi, bubaka ibikorwa remezo bya rutura. Uyu munsi ikibazo gisigaye ni ukubasha kubona uburyo bwo gukora amashanyarazi menshi kandi adashira ahagije abatuye isi badasiba kwiyongera. Iyi niyo nkuru tugiye kubara uyu munsi. Tubahaye ikaze mu isi y'amashanyarazi. Niba uri mu mujyi, reba iruhande rwawe, amashanyarazi ari ahantu hose. Mu munsi umwe ntabwo hajya hashira umunota aho uri hose utarimo gukoresha amashanyarazi. Amashanyarazi cyangwa se ikintu kitari kubaho iyo hataba amashanyarazi. Niyo yahaye umurongo ubukungu bw'umuryango mugari wacu kandi niyo soko y'ubusirimu bwose twagezeho. Birasa naho amashanyarazi ari alfa akaba na omega mu birebana n'iterambere. Nizo ngufu tudashobora kwihanganira gutakaza n'umunsi umwe muri ubu buzima. Amashanyarazi ari mu buzima bwacu kandi ni ngombwa mu mibereho yacu ku buryo kenshi tutanayabona. Kenshi ntabwo tuyatekerezaho nk'uko tudatekereza ku mwuka duhumeka. Kugera iwawe ugacana itara rikaka akabona ntabwo bifata nk'igitangaza, kuko byabaye ibisanzwe nk'uko tubona izuba riva rikarenga. Buri saha imwe twese uko turi muri iyi si dukoresha terawati zirenga 2020 z'amashanyarazi. Aya kubye inshuro zirenga ebyiri ayo twakoreshaga mu myaka 30 ishize. Mu kuyahererekanya twubatse ibikorwa remezo bya rutura. Twacukuye mu kuzimu kure cyane kugira ngo dukuremo ibicanwa byitwa peteroli twifashisha mu gukora amashanyarazi. Twahinduye ibyerekezo by'inzuzi n'imigezi, umugezi tukawukatisha kugira ngo tubone ingufu zitwa amashanyarazi. Twamenye gufata ingufu z'umuyaga tukazihinduramo ingufu z'amashanyarazi. Tuzi gufata ubushyuhe bw'izuba tukabukuramo amashanyarazi. Mu kuyahererekanya twubatse umurongo utagira ingano w'insinga zizenguruka ahantu hose humutse kuri uyu mubumbe. Kugira ngo tubashe gukoresha amashanyarazi twahinduye isura uyu mubumbe wari ufite mu binyejana byabanjije iki cyacu. Amateka y'amashanyarazi ni inkuru ishaje nk'isi cyangwa se hafi aho. Ahagana mu myaka miliyoni ishize abantu bari ku isi bitwaga Homo habilis. Mu myaka 2800 ishize aba bavuyeho basimburwa n'abitwaga Homo erectus. Ahagana mu myaka 3050 ishize ibyo tugiye kuvugaho byose naha byatangiriye. Nta muntu z'igihe cyanyacyo byabereye, nta n'umuntu z'ahantu hanyaho byabereye, usibye kuba ari hamwe muri aka karere dutuyemo ka Afurika y'Uburasirazuba. Umwe mu bantu bariho baba Homo erectus yasanze igiti kirimo gushya maze agira igitekerezo cy'abagabo cyo gukongeza igisongo yari afite mu ntoki abika uwo muriro. Kuva icyo gihe isi ntabwo yongeye kubaho nk'uko yahoze. Umuntu wese uzaba ari inkuru n'amateka y'abantu ku isi nagera ku gice kivuga ku muriro, uzamenye ko ageze kuri chapitre cyangwa se ko ageze ku gice cy'ingenzi muri byose. Umuriro ni wo watumye turema isi mu isura yacu. Hamwe n'umuriro abantu bacuze intwaro n'ibikoresho, baratura inyamaswa, barorora, barazirya, bazigendaho, barazihingisha, bubatse amamashini kandi bafata ingufu z'imigezi bazihinduramo iz'amashanyarazi. Kugira ngo bagere kuri ibi, abantu byabasabye gucukumbura amayobera agize buri kintu gifatika gifite umubyimba n'uburemere, la matière. Gusa mbere ya byose byasabye kurenga ubwoba n'imyumvire bahoranye basobanukirwa ingufu karemano z'isi. Inkuba
nizo ngufu z'amashanyarazi zabayeho mbere yuko ikindi kinyabuzima cyose cyabayeho kinatekereza ku ijambo amashanyarazi. Ku Bagereki ba kera, inkuba ni ingufu z'umwami w'Imana zose zabayeho Zeus. Kuri bo inkuba yari intwaro Zeus yakoreshaga ikubita akanyafa bayirakaje. Gusa usibye imyumvire, mu myaka ya 600 mbere ya Yesu hari intiti zatangiye gutekereza ku mashanyarazi. Ntabwo izi intiti zatangiye zibaza ibibazo ku nkuba, ahubwo mbere na mbere bibajije ibibazo ku kabuye gato kaba kariremye mu binyabuzima byapfuye mu mamiliyoni y'imyaka ishize bikipakira munsi y'ubutaka no munsi y'amazi magari. Nakabuye kitwa ambre jaune. Bwana Gérald Barvon ni umuhanga cyane mu bugenge. Eh bien c'est d'abord mbere na mbere amashanyarazi ni ambre. Mu Kigereki ambre bayita electron. Imyizerere y'Abagereki ba kera yahaga ambre jaune agaciro kihariye. Bavugaga ko iyo izuba rivuye imirasire yaryo imanuka hasi munsi y'inyanja ikahare mu tubuye tw'umuhondo aritwo ambre jaune. Kuri bo rero ambre jaune kari agace k'izuba. Mu kinyejana cya 6 mbere y'iki gisekuru cyacu, umuvumbuzi witwaga Thales wahitwa Emile yari itegereje kandi asobanura imiterere n'imikorere y'amashanyarazi, ariko amashanyarazi ari ahantu hamwe atagenda, electricité statique. N'amashanyarazi yabonekaga iyo wafataga ka kabuye nari mvuze ka ambre jaune ukagakuba ku ruhu rw'intama. Ambre wayikubaga ku ruhu rw'intama warangiza ukayerekeza ku tuntu tworoshye cyane nk'ubwoya cyangwa se amababa cyangwa se ubudodo. Iyo ambre cyangwa se ako kabuye kagahita gakura utwo tuntu tworohereye kakabikora nka rukuruzi. Wakerekeza gaho gusa utwo tuntu wafashe tworoshye nk'umukungugu cyangwa amababa tukajya tuzamuka tugwa kuri ka kabuye. Hari n'abantu bajya babikora agafata ikaramu akayikuba mu musatsi we, maze yamara gushyuha akayerekeza ku duce tw'udupapuro aba yacagaguye, twa dupapuro tukajya tuzamuka dufata kuri ya karamu nk'aho ikaramu yabaye rukuruzi. Kubona kabuye gakurura ibintu bikagafataho byerekanye ko ako kabuye iyo ugakubanyije n'uruhu rw'intama cyangwa se ukagakuba ku gitambaro, haba ibintu ijisho ry'umuntu ridashobora kubona uko byagenze. C'est Aristote qui rapporte son suivant. Icyo gihe Aristote yavuze ko Thales yari afite ubushobozi bwo guha ubuzima ibintu bitabugiraga, ibyo akabikora yifashishije ambre. Birumvikana icyo gihe hari harabonetse ikintu cy'amayobera cyashoboraga kunyeganyeza ibintu kitabikozeho. Iki gikorwa cyo gukora rukuruzi ukoresheje aka kabuye ka ambre, Thales yahise agiha izina electrone. Nta muntu wari ubizi icyo gihe, ariko amashanyarazi yari amaze kuvuka. Gusa byasabye ikindi gihe kirekire kugira ngo bamenye umumaro w'icyo gikorwa. Gukuba kabuye ku ruhu rw'intama maze kakabasha gukurura udupapuro n'ubwoya, nta wumvaga iki ibyo bintu byamara. Nyuma y'imyaka 1000, ni ukuvuga mu 1600, umuganga w'Umwongereza witwaga William Gilbert niwe wasubukuye ubushakashatsi bwa Thales. Gilbert wari umuganga wihariye w'umwamikazi Elizabeth, yasomye cyane inyandiko za kera. Yabikoze agereranya rukuruzi isanzwe idakenera gukubwa ku kintu ngo ikurure ibyuma, ayigereranya na ambre jaune bagombaga gukuba ku kintu ikabona gukurura amababa n'utundi tuntu tworohereye. Iki gihe Gilbert yabashije kubona ko hari ibindi bintu byinshi bishobora gukubana hagati yabyo, maze byagira ubushyuhe runaka bikabasha gukurura utuntu tworohereye dushobora kuguruka. Yahise avuga ko ibintu byose bishobora gushyuha bigakurura utuntu tworohereye ari bimwe mu by'ingenzi bigize matière. Propriété de la matière. Matière ni ikintu cyose gifite umubyimba gifatika. Ikintu cyose kiri hafi yawe ushobora gufata ni matière. Ibyo bintu byose bifatika bishobora gukubanywa bikagira ubushyuhe mu bihe ubushobozi bwo gukurura utuntu tworohereye nk'udupapuro n'amababa. Gilbert yabyise propriété électrique. Niwe muntu wa mbere wakoresheje ijambo électricité. Objet électrique cyari ikintu cyose ushobora gukubanya n'ikindi, maze cyamara gushyuha kikagira ubushobozi bwo gukurura utuntu tutaremereye dushobora guhuha n'umuyaga. William Gilbert. Iki gihe electricité cyangwa se amashanyarazi ntabwo wari ukiri umwihariko wa ambre. Murayibuka ka kabuye k'umuhondo kaba kariremye mu bisigazwa by'ibinyabuzima byapfuye mu myaka ya kera cyane. Iki gihe nibwo havutse ubumenyi bwiswe la science électrique. Mu 1732 n'ubundi mu Bwongereza nibwo umugabo wari waracengewe n'ubu bwoko bwa siyanse witwaga Stephen Gray yavumbuye ko iyo ufashe tube y'ikirahure, ni ukuvuga ikirahure gikoze nk'umwirongi, ukagipfundikiza mwene ka gati gapfundikira vino n'amadivayi, icyo kirahure ukagikubanya n'ikindi kintu nk'uruhu rw'intama cyangwa se igitambaro,
ntabwo cyakirahura ricyo kigira ubushobozi bwa rukuruzi gusa ahubwo nakagafunikwa kameze nk'agati kagipfundikiye nako gahita kagira ubushobozi bwo gukurura utuntu tutaremereye. Yahise yanzura ko amashanyarazi cyangwa se electricité atari kimwe mu bigize matière cyangwa se bigize ikintu icyo ari cyo cyose gifatika, ahubwo amashanyarazi ubwayo ni ikintu kigenga gishobora kugenda kikava ahantu hamwe kikajya ahandi kitajyanye n'icyakibyaye, ni ukuvuga kitajyanye na matière yakubanyijwe n'indi bikabyara amashanyarazi. Gusa ariko amashanyarazi kuri we ni ikintu kigenda kikagira icyo kigendamo. Amashanyarazi ava ahantu hamwe akajya ahandi. Abo bahanga bari barimo Gray n'abandi icyo gihe bavumbuye ko amashanyarazi agenda kandi yihuta cyane. Babonye ko ashobora gukora urugendo rwa metero 250 ariko ntibashoboye gupima urugendo ashobora gukora mu ntera irenzaho kubera ko nta bikoresho bari bafite. Bahise bahagarikira ubushakashatsi bwabo bavuga ko amashanyarazi ashobora gukora urugendo rurerure ariko ko nta bikoresho babona byo gupima umuvuduko amashanyarazi yirukaho. Kubera ko ibikoresho noneho byabonetse, reka tuvuge umuvuduko w'amashanyarazi. Ni ibirometero 300,000 ku isegonda rimwe. Ni ukuvuga ko ari umuvuduko ungana nk'urumuri cyangwa se hafi aho. Niyo mpamvu umuntu udukupira cyangwa se udukupurira umuriro abikorera ku 100 km uvuye aho turi, amatara yacu agahita yaka cyangwa se akazima ko kanya nyirugukupa agikanda aho bakanda bakupa cyangwa bakupura. Mu buryo atarazi mu kuvumbura ko umuriro ushobora kugenda, Stephen Gray yari amaze kuvumbura ko amashanyarazi ashobora gusaranganywa. Niba dukesha kuba amashanyarazi akorerwa mu ruganda runaka bakayadusangiza mu gihugu hose. Icyari gikurikiyeho kwari ukuvumbura uburyo bwo gukora ikintu gitanga amashanyarazi. Bari bamaze kumenya ko gukubanya ibintu runaka bishobora gutanga amashanyarazi. Bari bamaze kumenya ko ayo mashanyarazi ushobora kuyohereza ahantu runaka kure yaho yakorewe. Icyari gisigaye kwari ugukora imashini noneho ishobora gukora amashanyarazi generateur, ubundi bagashaka icyo amashanyarazi akoreshwa. Hadashize igihe kinini bakoze utumashini duto dukora ku buryo dukubanya ibyuma bidukoze bigatanga amashanyarazi. Twari utumashini duto bitaga machine electrostatique, twabaga dufite ibintu by'ibiziga bakaragaga ariko icyo gihe ntabwo badukaragaga ngo dukore umuriro. Twakoraga ingufu z'amashanyarazi ariko atari umuriro. Gusa ako kamashini waragakaragaga kamara gushyuha kagatanga ibishashi cyangwa se ibimeze nk'imirabyo. Bertrand Wolff ni umuhanga cyane mu by'ubugenge. Ku bwanjye byari ibikorwa byerekeza ku iterambere kuko mu ntangiriro batangiye kwibaza ibibazo by'ingenzi nko kwibaza impamvu hari ibintu amashanyarazi ashobora kugendamo ibindi ntabigendemo. Mu bibajije ibibazo nk'ibi harimo na Padiri Jean Antoine Nollet wanaje kugirwa n'umwami Louis wa 15 umwe mu bagize itsinda ry'abahanga mu by'ubumenyi ibwami mu Bufaransa. None yasuye mu bushakashatsi bwose bwari bwarakozwe n'abagize icyo bavumbura ku mashanyarazi. Yashakaga kumenya byimbitse amashanyarazi cyari cyo. Ni ibihe bintu mu by'ukuri bishobora gukora amashanyarazi? Ikintu busanzwe kidatanga amashanyarazi ushobora kugishyiramo amashanyarazi? Iyi ni nayo mpamvu bagerageje gushyira amashanyarazi mu bintu bisukika ngo barebe niba yajyamo. Kuko bari bafite utumashini bakaragaga tugatanga amashanyarazi. Umunsi umwe umushakashatsi w'umuholandi witwaga Munchenbrock yagerageje gukaraga iyo mashini itanga amashanyarazi, none yafata akameze nk'urusinga gaturuka kuri ya mashini irimo gukora amashanyarazi agashyira mu kirahuri cy'amazi ngo arebe niba amashanyarazi yajya mu mazi. Uko byagenze buri wese muri mwarabyumva, byaraturitse bigaragaza ko amazi atashyirwamo amashanyarazi. Munchenbrock ntabwo yari abizi ariko yari amaze kuvumbura icyo baje kwita la bouteille de l'aid. Ku nshuro ya mbere noneho bashoboraga kubika amashanyarazi bayabitse muri iri cupa bise la bouteille de l'aid, hanyuma bakazayakuramo mu buryo bita décharge cyangwa se kwa kundure kurira amashanyarazi ku kintu ushaka kuyagikubitisha cyangwa se ushaka guturitsa amashanyarazi nyine. Nka kumwe wahuza insinga ebyiri, rumwe rwa positive n'urwa negative, bigaturika bigatanga ibishashi. Iyi bouteille de l'aid niyo mukurambere wa condensateur zose zibaho. Condensateur ni utwuma duto tuba mu byuma bikoresha amashanyarazi nka radio cyangwa se television, tugena ingano y'umuriro icyuma kigomba gukoresha. Kubera ko bouteille de l'aid yabikaga amashanyarazi kazayarekura mu buryo bwa décharge cyangwa se kumwe bakubitisha ikintu amashanyarazi, mu 1745 abaganga batangiye kujya bakoresha amashanyarazi yabitswe muri bouteille de l'aid mu gushitura cyangwa se mu gukangura ibice by'umubiri w'umuntu warwaye paralysie. Muri iki gihe Padiri Jean Antoine Nollet yaragikora ubushakashatsi. Iki gihe nibwo yavumbuye ko iyo urimo gukora amashanyarazi
bitewe n'igikoresho ukoresheje nko gukubanya amabuye cyangwa se amaplastike cyangwa se gukubibuye ku gitambaro gikomeye bitewe n'ubwoko bwa buri gikoresho muri ibi mvuze wakoresheje ibyo bikoresho bishobora gukururana cyangwa se bigahungana ufashe ikaramu ukayikuba mu musatsi wawe igashyuha ku buryiza n'amashanyarazi ugafata nibuye nka ambre ukarikuba ku bwoya bw'intama naryo rigashyuha ku buryo rizana rukuruzi ikurura utuntu tuguruka iryo buye na ya karamu byose byajemo amashanyarazi ubyegeranije bishobora gukururana cyangwa se bigahungana Padiri Nole yahise yemeza ko habaho ubwoko bubiri bw'amashanyarazi amashanyarazi ahungana hagati yayo ariyo yise affluent n'amashanyarazi akururana ariyo yise effluent ibi ntabwo yabyitayeho cyane ahubwo we yitaye cyane ku bwoko bw'amashanyarazi bise statique ariyo yayandi babona ari uko bakubanije ibintu bibiri bigashyuha gusa gukubanya ibintu bibiri byatangaga amashanyarazi atagira ikindi kintu yakora kubera ubuke bwayo ikintu yashoboraga gukora gusa nuko yakoreraho ubushakashatsi byonyine yategereje ko science ivumbura ibyitwa atome ni kimwe mu bice bigize buri kintu gifatika cyangwa se matière imikorere y'amashanyarazi aciriritse aya yo gukubanya ibintu bibiri niyo yatumye abantu basobanukirwa imikorere ya bimwe mu bice bigize ubuzima ku nshuro ya mbere bamenye uburyo mu mubiri w'ibinyabuzima habamo ubwoko bw'amashanyarazi ubuvumbuzi bwa Padiri Nole bwahise butuma amenyekana cyane mu isi yaramenyekanye kugeza ubwo umwanditsi wo muri Philadelphia muri koloni z'Abongereza zo muri Amerika ya ruguru yaje kugerageza guhiganwa nawe mu gukora ubushakashatsi ku mashanyarazi gusa uyu yahise yongera ikintu gikomeye ku bumenyi bw'amashanyarazi izina rye ni Benjamin Franklin Franklin yari umwanditsi umufilozofe akaba n'umuvumbuzi nawe dukesha izindorerwamo z'amaso zifite ibirahuri bibiri amaso yombi areberamo mbere kabaga ari akarahuri kamwe umuntu yarungurukaga amashaka nko gusoma nawe dukesha kandi igikoresho gicurangishwa umuziki cyitwa glass harmonica gusa igihimbano cye cyamenyekanye cyane mu murinda nkuba cyangwa se paratonnerre Benjamin Franklin niwe wumvise bwa mbere ko inkuba ntawe itaniye na ya mirabyo n'ibishashi byakaga buri gihe iyo babaga barimo gukaraga ya mashini ikora amashanyarazi mashini electrostatique kugira ngo abivumbure yagurukije cerf-volant cyangwa se bya bintu abana bakora mu masashe babishyizeho uduti tune n'urudodo bakabyita indege murabizi bya bintu bakora urudodo rurerure bakoze ikintu gikoze ikinyampande cya kare bagafata urudodo mu ntoki cyo kikaguruka mu kirere cyane yaragikoze gusa urwo rudodo ararutosa kandi hari mu mvura irimo inkuba kuri urwo rudodo yaziritseho urufunguzo rukoze mu cyuma inkuba yarakubise maze umurabyo umeze nka ya yindi itangwa na mashini electrostatique utwika rwa rudodo ruziritseho urufunguzo yaramaze kuvumbura ko inkuba ari amashanyarazi kandi yaravumbuye uko abaturage bashobora kwirinda ayo mashanyarazi aturuka mu ijuru kubera ko inkuba ari amashanyarazi kandi ikaba amashanyarazi yigaragaza bitabaye ngombwa ko hari umuntu ukubanya ibintu bibiri bikayatanga Benjamin Franklin yahise akuraho ryahame rya Padiri Nole ry'uko amashanyarazi ari ingufu ziba ziri mu bintu abantu bakubanya maze byamara gushyuha ayo mashanyarazi akabisohokamo ahubwo yahise yemeza ko amashanyarazi aba ari mu bintu byose bibaho bifatika ariko akaba asa nasinziriye kandi akaba agizwe n'ibimenyetso bidafatika ibyo bintu kubikubanya ubuvanze ibyo bimenyetso cyangwa se charge arizo zirimo iziswe negative izindi zikaba positive iyo ukubanije ibintu bibiri bifatika mu kuvuga matière ebyiri mu gushyuha kwabyo igifite ibimenyetso bya positive kibyohereza ku gifite ibya negative ikimvuze bwa nyuma nacyo kikohereza ibya negative ku gifite positive ibi nibyo Franklin yahise yita umuriro w'amashanyarazi uzenguruka muri ibyo bintu bibiri byakubanijwe hamwe na Benjamin Franklin ibyitwa pole cyangwa se borne cyangwa nanone twa tuntu two ku mabuye ya radio duhura na radio y'amabuye yashyizwe muri radio iri jambo cyangwa se tutuntu nibwo bwa mbere twinjiye mu kiboneza mvugo cy'abanyabugenge Benjamin Franklin niwe wagaragaje ko ibyo twita amashanyarazi ari ihererekanwa ry'ibimenyetso by'ubushyuhe bifite ikimenyetso cyakuramo cyangwa se negative n'ibifite icyateranya ari byo positive bigahererekanwa hagati y'ibintu bibiri byari byo byose bifatika byakubanijwe bigatanga ubushyuhe ibintu bibiri bifatika bikubanijwe niyo byaba ari ibiti bibiri uduce duto duto tubigize turimo ibimenyetso by'ubushyuhe byateranya nakuramo twitwa electron turivangavanga hagati yatwo muri ibyo biti cyangwa se ibyo bintu byakubanijwe maze uko kwihuza kukaba ariko kubyara ingufu zitwa amashanyarazi nyuma ya Benjamin Franklin
icyari gisigaye kwari ukumenya icyo mashanyarazi azajya akoreshwa. Mwibuke Benjamin Franklin yari yarasobanuye icyo amashanyarazi aricyo ndetse naho aturuka. Buri kintu cyose gifatika kiba kirimo amashanyarazi, ariko asa nk'asinziriye. Ubwo rero bivuze ko no mu mubiri wacu harimo amashanyarazi, usibye ko yadasinziriye ahubwo ahora akora akazi. Ese ubu umuriro w'amashanyarazi ubaye ari wo banga ry'ubuzima dufite mu mibiri yacu? Uyu ni Bertrand Wolff, azi cyane birebana n'ubugenge. Guhera mu mwaka w'1780, igice kinini cy'inyandiko zanditswe ku mashanyarazi zavugaga ku mashanyarazi akoreshwa nk'ubuvuzi. Bavugaga uburyo amashanyarazi akoreshwa maze bakabasha gukangura inyama z'umuntu zisa n'izisinziriye. Bibazaga cyane uburyo amashanyarazi ashobora gukoreshwa mu kuvura abantu barwaye paralize. Mu 1818, umwanditsikazi witwaga Marie Shelley yanditse igitabo yise Frankenstein. Hari abantu bashobora kuba bararebye iyi filime, turi mu Bwongereza. Marie Shelley muri iki gitabo yavugaga uburyo umuganga muto Frankenstein yazuye ikinyabuzima kidasanzwe cyari cyarapfuye. Yagisubije ubuzima ari uko afashe uduce tw'umurambo wacyo akatwegeranya, hanyuma akadukubitisha umuriro w'amashanyarazi w'inkuba, ikinyabuzima kirazuka. Muri uwo mwaka iyi Roma ya Madame Shelley yasohotsemo, nibwo umuganga wo muri Glasgow muri Scotland Dr Andrew Eyre yafashe umuriro w'amashanyarazi akajya gukubitisha ku bice bimwe na bimwe by'umurambo w'umugabo bari bamaze kwica bamumanitse nyuma yo guhamwa n'icyaha cy'ubwicanyi. Iyo yafataga udusinga tubiri turimo umuriro w'amashanyarazi akadukoza nko ku gituza cy'uwo murambo, intoki z'uwo murambo zarifungaga zifungura, ari nako ibipfunsi byifunga byifungura nk'aho ari umuntu muzima. Iyo yakozaga agasinga karimo amashanyarazi mu isura y'uwo murambo, isura y'uwo murambo yakoraga ibyitwa grimace, igahinduka nk'iy'umuntu ufite umujinya, iminwa ikanyeganyega nk'umuntu urimo kumwenyura. Aha niho hahise hava umwanzuro w'uko ikintu gituma ibice by'umubiri wacu byinyeganyeza ari amashanyarazi akorwa n'ubwonko bwacu. Ubwo bivuze ko gupfa ari uguhagarara k'umuriro w'amashanyarazi akorwa n'ubwonko. Iyo ubwonko buhagaritse gukora amashanyarazi, buri gice cy'umubiri wawe gihagarika kunyeganyega. Igice cy'umubiri wawe kiba paralize kubera ko umuriro w'amashanyarazi uturuka mu bwonko utarimo kukigeramo. Nyuma y'ubu buvumbuzi nibwo mu isi hatangiye kugaragara ibyitwa electrotherapy, cyangwa se twa twuma twose dukoresha umuriro w'amashanyarazi bomeka ku mubiri w'umuntu ngo bakangure bimwe mu bice byawo bisa n'ibyasinziriye, ndetse na bya byuma bimeze nk'ipasi bakanguza imitima y'abantu bagize ibibazo byo guhagarara k'umutima. Mu mpera z'ikinyejana cya 18, ibyari bigoranye kumva byose ku mashanyarazi byari byaramaze gusobanuka. Kuva kuri Gilbert na Gray twari twaramenye ko amashanyarazi atari ubushobozi bw'ikintu gifatika bwo gukurura cyangwa se bwo kuba rukuruzi, akaba atari na kimwe mu binyabutabire bigize ambre. Kuva kuri Franklin twari twaramenye ko amashanyarazi atari ikintu gifatika, ahubwo ari ingufu zitembera muri buri kintu gifatika, kandi ko buri gihe amashanyarazi akoresheje inzira yayo ifite ingufu nyinshi ariyo twita inkuba, arenze ubushobozi ikintu cyose dushobora gukoresha ubwenge bwacu. Iki gihe isi yari yiteguye gukoresha amashanyarazi ku nyungu z'abayituye. Kuri iyi nshuro umunyabwenge w'Umutaliyani niwe wari ugiye kwigisha isi kwegeranyiriza amashanyarazi mu kintu kimwe maze bakayakoresha ku nyungu zabo. Uwo Mutaliyani ni Alessandro Volta, umunyabwenge cyane. Volta wanatangajwe cyane n'amashanyarazi aba mu mubiri w'ikinyabuzima cyangwa se electricité animale. We yavumbuye ko amashanyarazi atanga ingufu bitewe n'itandukaniro riri hagati y'ibikoze igikoresho runaka kirimo amashanyarazi asinziriye. Volta yavumbuye ko nyuma yo gushyira ku rurimi rwawe ibiceri bibiri bikoze mu byuma bitandukanye, maze ibyo biceri ugahita ubishyira hasi bikiriho amacandwe ukabihuza ukoresheje ikiyiko gikoze muri arja, wumva amashanyarazi asa n'agufashe ku rutoki kandi ururimi rwawe ukarwumvaho gukaratwa no kuryaryatwa. We yahise abona ko amashanyarazi atari ibintu biba mu mubiri w'ibinyabuzima gusa, ahubwo biba mu byuma. Kugira ngo amashanyarazi tuyumve nk'umuriro, ni uko abagomba gutembera ahantu hafunzwe, ni ukuvuga akava ku ruhande rumwe akajya ku rundi mu kintu kimwe, atembera mu kintu gifunze, ava ahantu hamwe akajya ahandi. Ikibazo cyari gihari cyari uko aya mashanyarazi nta ngufu yari afite. Mu 1799, Alessandro Volta yagize igitekerezo cyo kongera ingufu z'ayo mashanyarazi yo mu byuma, abikora yegeranya utwuma twinshi dukoze nk'ibiceri dukoze muri cuivre na zinc, aratugerekeranya nk'uko wafata ibiceri kimwe ukagishyira hejuru y'ikindi bigakora kabushon.
ariko hagati y'igiceri n'ikindi agashyiramo udupapuro yatohesheje amatemba buzi yitwa somure. Yahise afata udusinga tubiri, kamwe agashyira ku mpera imwe y'utwo twuma cyangwa se y'ibyo biceri, urundi arushyira ku rundi ruhande rusigaye. Arangije twa dusinga tubiri araduhuza nk'uko wabikora ku ibuye rya radio. Yaraduhuje ibishashi biraka kandi bifite ingufu kurusha ibindi yari yarigeze kubona. Alessandro Volta yaramaze gukora ibuye rya radio, la pile voltaïque, generateur ya mbere yabayeho. Ku nshuro ya mbere umuntu yaravumbuye isoko y'amashanyarazi ahagije ashobora gukoreshwa atari yayandi yo gukubanya ibintu bifatika bibiri. Napoleon Bonaparte yahise aha Volta umwanya muri Sena. Yakoze neza kumugororera kuko abandi bashakashatsi bahereye ahangaha bakora amabuye ya radio manini cyane, bagera naho bakore izindi generateri za rutura ku buryo uyu munsi bashobora gukora generateri ishobora gutanga amashanyarazi yacanira cyangwa se agatanga umuriro wakoreshwa icyo umuntu ashaka cyose kuri iyi si. Icyo byasabye gusa ni ugushyira mu bitekerezo byabo ahazaza hakomangaga ku rugi rw'icyo gihe barimo. Mu biganiro byacu bitaha tuzavuga ku yandi masoko y'amashanyarazi adashobora gukama nk'izuba, ndetse n'uburyo imirasire y'izuba ihindurwamo amashanyarazi. Naha dusoreje iki kiganiro, wari uziko